biri neza, reka mbere ku butaka biri mu murenge wa Gatenga, akagari ka Nyanza, urabibona buri ahantu heza. Aha hantu rero harakase, hakase ibibanza, hari ibibanza bikase 25 kuri 27, ibikase 20 kuri 20, murahabona ubuteganye n'iriya sitasiyo ya Nyanza, hari ahahoze sitasiyo munsi ya Dudereza, barahari ubureba, hari kiriya gice cya Indirayifu, ubureba za Remera, dore ngaha turabaza hari uko ameze, murahabona dore hariya ni amayetaje. Dore rero ibibanza ubu ibyo dutangiye kwinjiramo uko bigenda birutanwa, ikibanza kigenda kigura, hari uguhera kuri 35, 28, bifite ubuso 410, 28, bifite ubuso bwa 510, 35. Dore ahantu heza hateye amaborume, dore ngayo. Uyu ni umuhanda ubisanganya, murabona kumanuka kugera hepfo hariya kuri kadasitere, ni uko haraye, ariko ni ahantu heza, hafite icyerekezo, hafite viyu nziza, dore ngaha uko ibibanza bimeze. Ubwo kiva kuri iyi borume ugaruka ukatambika, kiri ruguru y'umuhanda kugera munsi y'iyo taje y'ubwite. Bahahere ni ku mafaranga, ku giciro cyiza, iki ni cyo gishakwa 35, urahabona. Dore ngaha ukagenda ukagera hariya ruguru, kuzamuka gifite 25, gutambika kikagira 23. Dore rero kuri Dudereza amacu ngaho, Dudereza nkuru, umuhanda ni uyu nguyu. Ni ukuvuga ngo igisigaye ni ukunyuramo mumereze y'imashini, ibibanza bikaba biri ahantu heza. Dore ngaha uko hateye, urabona ko ruguru yaho hatuwe. Tuze tubahe ibibanza rero ku giciro cyiza, ahantu wakubaka ukajya ukodesha cyangwa ukajya ugurisha ku giciro cyiza, murakoze.